Mzee, muratangira mutubwira amazina yanyu n'akagari mutuyemo n'umurenge. Njye nitwa Nzabonimana Alex, ntuye mu murenge wa Mwurire, akagari ka Ntunga, umudugudu ni uwa Nkira. Tubwire uko wamenye ibikorwa by'Agaseke. Njyewe ibikorwa by'Agaseke uko nabibonye, nabanje kubibona kwanza, njye hari ahantu nabibonye abanyururu batuboha, mbona ari twiza, nanjye ngira ishyaka ryo kuvuga ngo ibi bintu nanjye mbyize byangirira akamaro. Ndahera wayimenye ute kugira ngo umenye ko ibikorwa? Ndahe ukuntu nayimenye, ibikorwa bya hano, nigeze kuza gutembera, ntembera nsanga abantu barimo baraboha hano, harimo abadamu, ariko hari abadamu nabo baturukaga mu by'iwacu, nzanye nabo ntembera, mbona bari hano, mbona barimo baraboha, nditegereza, ndabona nanjye ibi bintu mbikoze hari ibyo bishobora kunteza imbere, kuko nari mfite ishyaka ryo kuvuga ngo nanjye nabikora nkagira ikintu ngeraho. Bimaze kugeza ku kirero mu buryo bufatika? Ubu ikintu bimaze kungezaho, bwa mbere na mbere nakuyemo ingurube, ingurube ndayorora, ubu yampaye inka nka litiro 4. Icyo kintu cyayangejejeho. Noneho ku bijyanye n'uko imirimo yo kuboha mu muco hambere twari tuzi ko ari nk'imirimo y'abadamu, abagabo baba bakibyumva gutyo, n'iki wababwira kugira ngo bumve ko ari imirimo nk'indi? Nanjye ubu mfite ishyaka ryo kubashishikariza, kuko kano ni akazi nk'akandi. Ikintu cya mbere ni ukwitinyuka, kuko njye nasanze ari akazi nk'akandi. Ahubwo hari benshi njye mbibwira, nk'ubu hari abavuga ati kanaka ni kuri asigaye ameze hano. Rero kwa Ndahe bavuga ngo ni kwa Ndahe, ariko ntibazi Ndahe ngo icyo ari cyo. Njye nabasobanuriye rero, Ndahe afite umushinga, ni hano hari umushinga afasha abana, yishyurira abantu mituweli n'abantu bakuru ubishoboye, afite imishinga baboha ubuseke. Namwe hubwo namwe icyo nabashishikariza ni ukuza namwe mukareba ibyiza biri kwa Ndahe. Ubu nishyuye mituweli, siko mituweli kiba ari ikibazo. Mfite umuryango w'abantu 6, nanjye wa 7. Urumva amafaranga nishyura 21,000, kandi yose nyavana hano. Uba nk'uduseke tungaye mu cyumweru? Mu cyumweru ngewe kubera ko nagezeho nkarwara, ubundi mu cyumweru kubera iby'abagabo, burya abadamu ntabwo abagabo dukora nk'abadamu. Mu cyumweru nakoraga agaseke kamwe. None ubu mu cyumweru ukora kamwe? Nakoraga kamwe, ariko ubu ngubu nagarutse, ndumva hashize nk'amezi nk'ane aribwo ngarutse hano, bitewe n'uko nari narwaye, naje kugira ikibazo cy'amaso, ndwara amaso, mba nivuza yo ndongera ndagaruka. Murakoze cyane mzee. Yego.